kuko yuko abafite umubiri n'amaraso bisa batabasha kuragwa ubwami bw'Imana, kandi bibora bitabazahindurwa mu kanya gato ndetse mu kanya nk'ako guhumbya, ubwo impanda y'imperuka izavuga. Impanda izavuga koko abapfuye bazurwe ubutazongera kubora, natwe duhindurwe nk'uko uyu mubiri uzambikwa kudapfa. Ariko uyubora numara kwambikwa kutabora, uyubora numara kwambikwa kutabora, n'uyupfa ukambikwa kudapfa, nibwo azasohora rya jambo ryanditswe ngo urupfu rumizwe no kunesha. Warupfuwe, kunesha kwawe kurihe? Warupfuwe, urubori rwawe rurihe? Ibyaha nibyo rubori rw'urupfu, kandi imbaraga z'ibyaha ni amategeko. Ariko Imana ishimwe iduha kunesha bw'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Nta bindi bindi amagambo menshi twayavugiye mu rusengero I Remera. Uyu mwanya ni umwanya wo guherekeza uyu mwene data, kandi ku ijambo ry'Imana rimaze kutubwira uyu mubiri wo ni uw'iki gitaka, ariko hari igihe tuzambikwa umubiri utabora. Uyu mubiri wo twambaye uzabora byanze bikunze. Njya nkunda kubwira abantu ngo nushaka kugira ngo umenye ko umubiri ari igitaka, burya inda nta handi hantu zijya. Umubiri urazibyari bitewe n'uko wafashwe, bitewe n'uko umuntu yawufashe. Umubiri ugira gutyo ukabona ubyaye inyamaswa kandi ugaturana nabyo. Uyu mubiri rero ni uwo kubora, ariko Imana ishimwe. Haleluya. Imana ishimwe kuko iduha kunesha kubw'Umwami wacu Yesu Kristo. Umubiri tuzambara utabora nta handi hantu uva, twabivuze kare, ni uko abantu babikije ubugingo bwabo muri Kristo Yesu ni bafite amahirwe menshi yo kuzambara uyu mubiri utabora. Ndagira ngo dusenge Imana hanyuma dukurikizeho uyu muhango nyirizina wo guherekeza mwene data. Mana ishobora kandi impamvu tugushimira ni uko uri uwo gushimwa ibihe byose. Mu byiza byacu dufite itegeko ryuko tugomba kugushima, mu byago byacu naho tugomba kugushima, kubera ko uri uwo gushimwa ibihe byose. Impamvu y'ibyo byose ni uko ntawakubanjirije kandi nta n'uzaguheruka. Twebwe rero impamvu ikomeye ituma tugushima ni uko uyu tugiye guherekeza afite ayandi mateka, abagiye batubwira amakuru yo mu minsi ye ya nyuma. Ni uko uyu mwanya yari awuzi, yakoze imirimo myinshi yihutisha kuko yari azi ko igihe cye ari kigufiya. Mana data wa twese uri mu ijuru, turasenzereho kugira ngo iyi mva igiye kwakira umubiri we mwami Imana ishobora byose Yesu. Turinginze kugira ngo asinzirire aha, kandi igihe cyo gukanguka k'umuzuko n'abazumva impanda yawe maze azamuke, tuzasanganira umwami wacu ku bicu. Dukomeze iyi mitima y'amarira nta wundi wayahoza, twamenye kare ko nta wundi waza mu cyugo cye, ariko wowe uyu ugaragaye icyuho cye wabasha gukiziba rwose. Urakoze kuhari. Wakavukire ukazazurwa ari umubiri w'umwuka. Niba hariho umubiri wakavukire, hariho n'umubiri w'umwuka. Mwene data sinzirira mu mahoro. Ndagira ngo abapastori nabo
muri mwanya rero mwigire bare babone uko bakora basubira mu myanya yawo. Thank you.
Mm-hmm.